Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi ku cyumweru tariki ya 13 ukwezi kwa 9 2020. Tugeze mu cyumweru cya 24 mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa Kiriziya A. Icyumweru cyose ni umunsi mukuru. Umunsi mukuru w'urukundo rw'Imana, umunsi mukuru w'izuka rya Yesu. Abari bushobore kujya gusingiza Imana, tuyishimire ibyiza idahwema kutugirira, tuyisingirize impuhwe zayo, kandi dusabire n'abadashobora kugera ku rusengero cyangwa mu kiliziya. Kandi namwe mutabishobora kubera impamvu zinyuranye, uburwayi, ibibazo bindi by'ubuzima, mukomere. Gusa wowe wasibye kukutemera, nawe Yesu araguhamagara. Turahimbaza kandi abatagatifu Jean Chrysostome, Guido, Ame, Eloji, Riduari na Moriri. Abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Amasomo atagatifu araduhamagarira urukundo rusa n'urw'Imana. Gukunda ni impano y'Imana, ariko itangirwa ubuntu. Bavandimwe, ntushobora gukunda Imana udakunda mugenzi wawe. Kandi mugenzi wawe sutuye mu gihugu udatuyemo. Oya, n'ukwegereye kurusha abandi, uwo niwe shuri ryawe ryo gukunda. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umubwiriza cyangwa Siraside, umutwe 27, umurongo wa 30 kugeza ku mutwe 28 n'umurongo wa 7. Inzika n'umujinya nabyo ni ibintu biteye ishozi, kandi umunyabyaha aba yarabizobereyemo. Nsomira ijambo ry'umubwiriza numvise ngize agahinda. Ndavuga ngo ubundi abakristu babaye kuba abantu babaye expert mu rukundo. None umubwiriza wati ababa mu mujinya no mu nzika ni aba expert, kandi ibyo biteye ishozi. Bavandimwe, dusabe Nyagasani aho umutima wacu guturamo ineza. Umubwiriza agakomeza ati uwihorera ku bandi uhoraho nawe azamwihoreraho, kuko ibyaha byose abibara yitonze. Uhoraho azi ibyo ukora, uhoraho azi uko ubayeho. Imbabazi uha abandi nawe nizo uzahabwa. Jya ubabarira mugenzi wawe ibicumuro bye, bityo nusenga n'ibyaha byawe bizahanagurwa. Ibyaha byawe urababibabarirwa, ariko warangiza ukagundira imbabazi. Muvandimwe, imbabazi si zawe, ni Imana iziguha ngo uzitange. Izi Imana yaguhaye, hindukira nawe uzitange. Uhoraho ati mbere yo kunsanga babarira. Umuntu urakarira undi akaritsira, yasaba tuhoraho ngo amurokore. Bitesi yaba atababarira mugenzi we kandi agatakambira Uhoraho kubera ibyaha bye, we ubwo ko agira inzika kandi ari umubiri ashoreye, ninde wamubabarira ibyaha bye? Jya wibuka amaherezo ya byose, maze ureke kwangana ubwo ugeneye kuzapfa no kubona. Ubahiriza amategeko. Twibuke ko amategeko yose yuzurizwa mu rukundo. Bavandimwe, Uhoraho niwe mbaraga zonyine zadufasha kubabarira. Hari igihe abantu babarira wenda kugira ngo babone amahoro, yaba batoteshereza kubabarira. Kubabarira ni urugendo, ntabwo umuntu agomba kubihatira undi. Kubabarira ni umwitozo w'ukwemera. Kubabarira ni imbuto y'urukundo. Rero kubabarira burya bijyana no kwihana. Iyo wihannye ibyaha ukababarirwa ku buntu, Imana ikakubabarira, nawe umenya ko n'undi akeneye izo mbabazi. Turazirikana rero na Zaburi 103. Naho isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa Paulo mutagatifu cya Abanyaroma, umutwe wa 14, umurongo wa 7 kugeza ku wa 9. Koko rero nta muntu n'umwe muri twe ubereyeho we ubwe,
kandi nta numwe upfira we ubwe. Niba turiho tubereyeho nyagasani, niba dupfuye dupfira muri nyagasani. Twabaho twapfa turi abanyagasani. Iri jambo rijya rituma ngira amahoro. Kubera ko mvuga ngo naba ndi kuri iyi si, naba nayivuyeho ndi uwa nyagasani. Bavandimwe, ngubwo ubwishingizi nyagasani aduhaye kuri iki cyumweru, aho waba uri hose, urupfu niruvanaho ubuzima. Koko rero niyo cyatumye Kristo apfa akazuka, kwari ukugira ngo abe ari we ube umugenga w'abapfuye n'abazima. Bavandimwe, urupfu rwaratsinzwe imbere y'ikuzo rya Yesu. Muri we ubuzima burasagamba kuko nta kibasha kubutangira. Dusabe rero Imana imbaraga zo kwemera ubuzima, ariko tunabwitegure kuko uyu munsi ni wo wacu, kugira ngo twakire ubwo buzima Imana iduha. Naho Ivanjili ya Matayo umutwe wa 18 umurongo wa 21 kugeza kuri 35, nuko Yesu yegera Yesu aramubaza ati, nyagasani, uwo tuva indi mwe nanshumuraho nzamubabarire kangahe? Nzageze ku nshuro ndwi? Mu by'ukuri Petero abaza Yesu iki kibazo, yumvaga Yesu harari bumushima ati, inshuro ndwi rwose Petero, uzaba ukoze neza bizaba bihagije. Ariko yatangajwe n'uko Yesu yamubwiye ati, reka da, sinkubwiye ngo ku nshuro ndwi, ahubwo 77. Ni ukuvuga igihe cyose utabara nubabarira ntukabare, kuko nawe Imana igukunda itakubarira itaguha imibare. Ingoma y'ijuru, Yesu abaca umugani ati, ingoma y'ijuru imeze nk'umwami washatse ko umuntu abagaragu bamumurikira ibye. Muri abo bagaragu yatanze urugero rw'abagaragu babiri, umwe yari amurimo umwenda munini, maze mu gihe cyo kumwishyuza atakambira umwami ati, ntacyo mfite, aramupfukamira maze aramubabarira amukuriraho n'umwenda wose. Ariko mu kuvaho ahura n'undi muri mu mwenda utanangara n'uw'umwami yamubabariye, maze amushyira ku munigo. Bavandimwe, nguko uko dukunda Imana iratubabarira, twatirimuka mu nzu yayo, abo duhuye nabo tukabashyira ku munigo, tukibagirwa ineza y'Imana. Uyu munsi Yesu Kristu aradusaba kongera kumureba, kuko burya imbabazi ntabwo zitangwa n'ababyeyi, ntabwo zitangwa n'itorero, ntabwo zitangwa n'inshuti, ntabwo zitangwa n'igihugu. Imbabazi Kristo adusaba uyu munsi ziva ku Mana. Niyo mpamvu umuntu adafite Imana ntabwo yashobora. Washobora ute kubabarira umuntu wakugiriye nabi? Washobora kubabarira ute umuntu wakwiciye? Washobora kubabarira ute umuntu wakuvanye ku kazi? Washobora kubabarira ute umuntu wakugambaniye? Ntabwo bishoboka udafite roho w'Imana ngo we ubwe aze abigukoreremo. Shebuja rero uyu mugaragu yababajwe n'ukuntu yababariye uyu mugaragu we, hanyuma ariko we yahura na mugenzi we ntamubabarire. Niyo mpamvu yasabye ko bamuzana, hanyuma bakamubabaza kuzageza yishyuye ibyo yagombaga byose. Nguko uko Data wo mu ijuru azabagirira nimutabarira bagenzi banyu mubikuye ku mutima. Bavandimwe, mureke uyu munsi dupfukame dusaba Imana ituguranire, iduhe umutima wayo, kuko uwacu waramunzwe, uwacu warababaye, uwacu wuzuye inzika, wuzuye ubugome, wuzuye ibitekerezo bibi, kwihorera. Nyamara ibyo byose ntabwo byatuma Yesu atura muri twebwe. Ariko Yesu aduhaye umutima we, akaba ari we ubwe uba muri twebwe, ni ukuri yabidushoboza. Yaguha indoro ye, yaguha imvugo ye, yaguha ingiro ye, yaguha kubabarira. Hari abajya bambaza batese wababarira umuntu unakikubabaza, wenda mubana cyangwa se muhura kenshi? Birashoboka. Imbabazi za Yesu zirakomeye, kandi na Yesu yababariye abo babanaga. Yuda se ntiyabanaga na Yesu ubuzima bwe bwose, ndetse ari no mu bo yogeje ibirenge.
nawe rero Yesu ntagukuriraho kubabarira ngo nuko ukubabaza mu kiri kumwe. Hari nabambaza batese wababarira umuntu yaranapfuye, nabyo birashoboka, umuntu ashobora gupfa ariko agasiga kuziritse mu mutima wa hagasigaramo urwangano kuburyo buri munsi ubaho umutekereza maze ugahora wikoreye uwo mutwaro. Birashoboka ko wababarira uriho n'utariho, birashoboka kandi ko wanababarira utagusabye imbabazi. Niba si uwagukoshereje atazi Imana akaba atarashaka n'ijuru, wowe bizagufungira umuryango w'ijuru kuko ubaho nk'uko yabayeho. Erega burya ukugiriye nabi ujye umusumba maze umurushe ubwiza bw'Imana, bityo ineza yawe wendi izamugeraho na wagarukira Imana. Bavandimwe, dusabe Nyagasani imbaraga kuko twese turazikeneye. Abakubabaza, abaguhemukira ntabwo uzigera ubabura mu buzima, ariko iyo bakemo urukundo n'imbabazi maze urwo rwangano niruza rusange wariyubatse, bizaguhitaho kuko wubatse ku rutare ari rwo Kristu. Imana ikugirire neza, iguhe umugisha, igukomeze, ikwiyereke, urakabaho.
koyo.